Wayiteguye muto? Yewe nayiteguye. Heza nkwereke. Akira. Mfite amatsiko ariko kureba ibintu ugiye gukora. Amatsiko gusa. Yewe noneho baravuga ati aba baturanyi twajemo noneho ni urundi rwego. Ushobora ugasanga bari abantu. Yewe nawe ubwawe barareba ibyo wakoreye ugiye kurira se? Nyumvira ngo baricana nyabwo. Ntabwo yamuha amafaranga yaguze amasaha uretse nkwereke. Baricana. Baricana. Baricana aho bukera dutabare. Dore umugore ati yarararire umugabo ati yabwiye ni nta mafaranga wampa. Ntabwo njyewe nabyemera, nta yandi naguha. Nariye narimaze maje kuba uruzingo kubera ko miliyoni kuri banke nkagera nkaza nkakwitaho nkagusohoka ntabwo byava. Umuntu w'umugore nzongera kujya gusura ngo ngende mfite n'ikofi, nta n'amafaranga nzongera kugendana kuko ab'iki gihe baraturya bakatumara, barangiza bakadukuraho n'ibyacu tugasigara tumeze nk'insega kandi twari abagabo twubatse. Ntabwo nzongera kugenda kureba umugore mfite n'amafaranga n'atanu. Azajya anyaka ibyo kurya mbimugurire, azajya anyaka igitenge nkimugurire, ariko nta mafaranga nzongera kumuha. Twarabamenye, ntabwo nzabyongera, ntabwo nshobora kubyongera na rimwe. Nzajya ngenda nta kintu mfite, ahubwo na telefone nzajya nyisiga mu nzu. None se ko ndiwe umeze nk'umuntu utashye? Natashye nyine, none se gahunda ntizarangiye? Yego, ubwo se duko twabirangiza? Yego nyine, waranguriye bihagije, ariko se nuko tubirangiza? Nuko tubirangije kubera ko gahunda twahanye zose zarangiye zasoje. Reka, none se nta mafaranga umpa? Ariko abagore namwe ntabwo mujya munyurwa. Gute se? Ndagufata nkakagurira isaha, inkweto nziza, amavuta meza, naririye narimaze, nyirirwa nambaye ikabutura kubera nkwitaho. None se ikintu ukeneye ko nkuha ni igiki? Yego mana yanjye, ibyo se birahagije? Unyaka parufe nkayiguha, unyaka kujya kuwukoreshereza umusatsi ndagukoresha. Reba wambaye zahabu mu gatuza, wambaye zahabu hano ku kiganza, inkweto nziza. None se icyo ushaka nkukora ni iki? None se reka nkubwire, niba byose warabimpaye tutaragera ku ngingo, ubu ngubu wandyamyeho ijoro ryose wagenda utanguriye n'inyama. Nakuryamye ariko nanjye wanyishyuraga, kuko nanjye nakoze byinshi, nanjye wanyituraga neza nakugiriye. Hoya. Byarangiye. Icyo wakishe? Oya ntabwo nakishe. Ibyo nakoze byose. Reka nkubwire. Ngwino tubirangize hariya. Aho kwiteza abantu. Ahubwo reka nkubwire. Tugende nkubwire hari n'ibintu utari wakora. Kuko ushobora kuba urimo urabyitiranya. Ubwo se ni ibiki ntarakora? Urabyibagiwe yuko nagusohokanye muri hoteli? Ntiwanjyanyeyo. Ntabwo nishyuye hoteli? Warayishyuye. Ntabwo nakuguriye inkoko? Warayiguze. Ifi ntabwo nayiguze? Warayiguze. Uribuka igihe twamaranaga icyumweru? Ariko ibyo byose nubwo wabivuga, none utekereza yuko ngewe uri bubyuke iwanjye ukagenda nta mafaranga umpaye? Iyi nzu sinyishyura. Urayishyura, ariko ibikorwa nkukorera, iyo wari uzi ibikorwa nkukorera wakabaye umbwira nkagabanya kugira ngo twishyure. Umva nkubwire, ntabwo wagenda utampaye amafaranga nyiramaturege. Njye nyiramaturege. Ibyo nkugurira se ntabwo ari amafaranga nawe? Ntabwo bihagije. Ni amafaranga nkugurira. Ku buryo uryama iwanjye gusa waraye wigaragura wihindukiza mu gitanda cyanjye wihindukiza, hanyuma uribuka ko musohokana hoteli? Ibyo ntibihagije. Ntiwankoye, ntabwo wigeze untangaho inkwano. Urakizi neza? Yewe nta n'irembo wafashe iwacu. Ni gute se wandyamaho ukagenda utanyishyuye? Urayampa niba ngo urakuramo izi nkweto uri kumva? Oya none se umva, nase nibyo ugiye kunyitura se? Nibyo ugiye kunyitura se? Urampa n'izi ndazigurisha abana n'amakeke. None se wibagiwe byibuze aho twagiye? Urayampa. Oya ntabwo byashoboka. Nta soni. Yampaye nka rero we. Kora mu ikofu mpa amafaranga. Oya ntabwo byashoboka. Toka mpa amafaranga. Mpa amafaranga. Urayampa. None se ko nta mafaranga mfite? Oya niba utafite telefone bene wanyu bayakohe. Nta na telefone mfite. Ibyo ntibindeba. Narazigurishije kugira ngo musohokane. Turebera. Ese unagera nambaye ibirenge koko? None basi ntiza rumwe ngendane rumwe ngende ninagira gutya. Hanyuma se ndazigurisha gute? Kandi ndashaka gukuramo make byibura abantu bitanu. Basi se wakwibutsa ibihe twagiranye. Ariko ubu akubuze gutata umugore utari ukuntu bigoye. Biragoye ariko nanjye wibuke ko nanjye wariye byinshi. Mbabara ntabyo nguhaye sibyo birakureba. Wibuke ko nakikuguriye. Kuba warakinguriye se wakinguriye mu bihe byawe. Nagusohokanye muri hoteli nziza, nkugurira brochette nziza, inkoko nziza. None unyituye ko nkuramo inkweto ngo mbuze amafaranga. Ahubwo ni ikabutura nari kwitwara. Karabaye none. Ni ikabutura nari kwitwara. Ubu se njyewe ndamutse nkwambuye ibyo nanjye naguhaye. Wabimpaye se njyewe ntacyo naguhaye. Muto yizire. Yewe sha. Yizire. Ndarushye mvuye kuvoma. Amazi asigaye aza rimwe na rimwe. Nk'ibyo. Iya asigaye aza rimwe na rimwe kandi wa mukozi w'iwacu. Kugira ngo yibuke kuvoma. Ashobora no kujya kuvoma azi ko amazi akirimo kumbi bayajyanye kare yose akufatirana. Ntabwo byoroshye. Abakozi b'iki gihe ni ukubahemba ukagera naho ubwo ukabafasha imirimo nkora. Keretse tugiye tuyigabana. Ariko rero ntabwo rwasinze. Umva mbawe nkanda amaguru cyakora. Kanda gusa. Ikandira amaguru pe. Uziko bite se ko wiriwe hano? Uretse ziriya amasiporo dukora. Uruvuga ngo turakora siporo. Ushobora kugenda ukajya muri Hope Line bakaguha none utuntu twaje. Kugira gutya ukinyorosha twa special utuntu twa technique. Hanyuma ubundi ukajya ugira umuntu. Hari n'utugira se amano. Ariko gutya. Ariko muri iyi minsi ibintu bya siporo warabyitabiriye. Warabyitabiriye uri kunyirigita. Udakirigisa umugore wakirigita. Ariko ubundi erega none byaba bikenewe mu rugo. Igihe bagukirigisha kwinyarira. Oya ntabwo bashaka kwinyarira. Kandi umuntu niko se. Oya reka mbanze nkubwire. Muri iyi minsi ibintu byarakomeye urumva? Bagoye barashize. Nuko yakwambara amapantaro cyane. Ubundi yaba undi mugore babavuga ngo abagabo barabumaze gusa ninjye bumaze. Ntuzara abagabo bamara ubu nuzi ubwoya. Urareba nabasaka bakagoko. Amara we ni wowe uri jihad. Ndabona wa jihad. Ariko ushobora kugira style zinsetsa mu buzima. Njyewe narumiwe. Abagabo ni gaze kabakabapfura abagore ubu ngubu babavuga ko ari bagupfuye. Nk'aka kanya. Ni akanya kaba gakenewe mu rugo ko kwicara tumeze neza tukiganira neza. Tugatuza rega n'ubundi nta heza hisi. Rego bavuga ngo bamanika. Umva ngo n'indege irashya niko numva bavuga. N'indege irashya. Ngo n'indege irashya ngo nibiki nyine ubundi ubusanga mu ngo nyine abantu umugore n'umugabo bica neza biganirire barye duke bafite. Ubwo uzanye ibintu by'indege noneho ni ibiki? Ibi by'indege uri umunyakibungo se ko numva ngo bagendera ku bitaro. Oya ntabwo oya ariko bora se baba babeshye njye ntabwo bora bintu njya mbyemera. Indege irashya se. Ntabwo kwa ntabera sinagendera mu ndege none utaye kumbwira iby'indege. Ahubwo bambwiye n'imodoka se. Ahubwo mugana ya siporo. Imodoka nayemera. Ukambwira ubwato bw'igiti nta n'ubwato nagenderamo. Nta n'uwabibasha se waba waguye mu cyuzi. Ariko se nta nduru uri kumva? Aba bantu baba bakwimukira hano. Abantu baba bakwimukira buri munsi nsigaye numva bahora barushwana. Nyumvire mzee. Niko sinduri abantu n'umunsi. Buri munsi kurwana ariko n'inzagwa zo kwa Bendera bahora baba bagiye kwa Bendera kunywa buri munsi. Manyuramo abasanga. Urumva ziriya nzoga zitazabazanira ishyano. Yewe noneho baricana. Baricana aho bukera dutabare. Dore umugore ati yarararire umugabo. Bagiye banashwanira. Uriya mugore aranze arananiranye muri karitsiye yimukiye vuba hano none atangiye kuzana rwaserera. Ni kasha arakubita uriya mugore kariya kagabo nako ni n'uruyuki. Karwanira mu niyo nk'inuza nk'uruki. None turabehosha gute ko mbwira rero ikintu kimwe tugiye gukora. Ubizi se n'ibindi byose byandatwika genda uzanye amazi nkwereke ukuntu ngenda ngahoza uriya muriro uriya kini urabibasha urajya mu rugo rw'abandi muri quartier bakazongera gutera induru uzangaye urajya mu rugo rw'abandi rwana nabo njye gukubitwa urabigenza ute rero mbwira usukira amazi gusa muri ya ndobo yanjye. Reka nze turebe nkwereke ngo iki abo nibo gira vuba noneho baranigaye. Ntabwo wagenda utabaye amafaranga. Uriya uyu mugore ndakubwiye nuko uzabwira polisi y'igihugu ikaza kumureka mutwara bagafunga ishyano bakatuvanira aho ngaho ibintu bya bwe hano niturwana ntidutongana nta mugore urwana n'umugabo nta mugabo wo kwita umugore ibi ni ibiki? Les imbéciles jour au jour se battre combattre kwambikana ubusa ibintu nk'ibyo ngibyo ça c'est un peu grave ça faut taper les gens jusqu'à preuve du contraire. Mutoni Muto ariko amazi ntabwo ari yaboneka. Yewe Be quick quickly. Sindabaye amazi ushaka. Haraka. Salambangusha. Umva ye naye si ukuyavoma ahubwo ngwino. Fanya mbio. Nyaruka bataricana nyaboneka. Okay. Wayiteguye muto? Ndiyo nayiteguye. Eza mwereke. Akira. Mfite amatsiko ariko kureba ibintu ugiye gukora. Amatsiko gusa. Noneho baravuga ati aba baturanyi twajemo noneho ni urundi rwego. Ijoro ugasanga bari abantu. Yewe nawe ubwawe barareba ibyo wakoreye ugiye kurira se? Nyumvira ngo baricana nyabwo. Ntabwo yamuha amafaranga ngo yaguze amasaha uretse mwereke. Uretse. Ntabwo njyewe nabyemera nta yandi naguha nariye narimaze maje kuba uruzingo kubera kukwitaho ariko nanjye sinzi n'urungungamo. Ntabwo bambeshye ahubwo ninjye bibeshye. Ndibwira nkagenda nkafata miliyoni kuri banke nkagenda nkaza nkakwitaho nkagusohokana ntabwo byavamo. Umugore wawe ntabwo umusigira rasi. Umusigira rasi ariko nawe ibyo mukorera. None se njye rasi umpaye irihe? Imyenda ndakugurira, inkweto ndakugurira, ibitenge ndakugurira. Nta muntu w'umugore nzongera kujya gusura ngo ngende mfite n'ikofi. Nta n'amafaranga nzongera kugendana kuko ab'iki gihe baraturya bakatumara barangiza bakadukuraho n'ibyacu tugasigara tumeze nk'insega kandi twari abagabo twubatse. Ntabwo nzongera kugenda kureba umugore mfite n'amafaranga n'atanu. Azajya anyaka ibyo kurya mbimugurire, azajya anyaka igitenge nkimugurire, ariko nta mafaranga nzongera kumuha. Twarabamenye, ntabwo nzabyongera. Ntabwo nshobora kubyongera na rimwe. Nzajya ngenda nta kintu mfite. Ahubwo na telefone nzajya nyisiga.